Abandi baragenda maze wowe ugasigara, abandi barahomba nyamara wowe wunguka, ibyago bigatera wowe ukinzwe ukuboko. Iyo Mana yawe igukunda bigeza ukarenga ugacumura, ukibwira ko itabona. Ubonye fagitire yayo, iriho sinyatire yayo, ndetse iriho na kashe yayo. Shenge mbwira se mugenzi, wamenye uyiriho iki? Aho harimo fagitire, aho harimo fagitire. Ndibariza Mirenge utunze nka Salomo, wubatse utugorofa yigurira utumodoka, aho agiye akagerayo, aho ashatse akahicara. Uwo muhinzi rero ukugaburira, wirirwa kugokera agasarura ufungura. Ibyo guhinga biretse, akishyuza abavunikira, kabasinyira fagitire, iriho kashe y'umworozi. Shenge mbwira se Mirenge, wamenye uyiherahe? Aho harimo fagitire, aho harimo fagitire. Cyose nawe mutegetsi wize ukaminuza, ushatse ukamubona, ugushatse akakubura, ukamamara i Rwanda n'imahanga ukagerayo, aho uribuka mwarimu waguhaye ibyo byose, kaminuza uyirangije uti koko nzi ubwenge, ukajya urera ukidoga. Shenge uwo mwarimu ukesha byose disi, ubonye fagitire ye. Mbwira se muyobozi, wayishyura izihe ngingo? Aho harimo fagitire, aho harimo fagitire. Ejo bundi warafashwe urerembura utuzi, abaturanyi bawe bakugeza ku bitaro, uhasanga umuhanga agusubiza umwuka. Nkuriya muganga ubona angana nandese, ko nyamunsi adatugirwa akarenga akamwambura. Ubonye rudonanse yehe, shenge ayihinduye fagitire, disi kayijombagura udushinge. Mbwira se murwayi, wakura he farumasi? Aho harimo fagitire, aho harimo fagitire. Bariya ababyeyi, bariya abakambwe, bakureraga ubarushya, nyamara baragukuza, bakuvana ku kwezi, none umaze imyaka. Abo banyogosenge, abo banyoko wanyu, bakoreye urukundo, bakoreraga Imana. Humura ntibabirota, shenge ngo bakwishyuze ibere wonse isi, ngo bakwishyuze rwa rukundo. Ariko se bibaye wakishyura iyihe nkunga? Aho harimo fagitire, aho harimo fagitire. Wirirwa uparangana ugacyura utwo ubonye, bwakira ugataha, ugakinga ugakomeza, wabona bukeye utamahoro ndayafite. Bariya abaturanyi, bariya abapolisi, baguhaye ayo mahoro, bagusaba kuyabaha. Uriya mugaba w'ingabo, shenge agukoreye fagitire, mva iri. Iriho sinya y'abayobozi, iriho kashe y'abayoborwa. Mbwira se mugenzi wamenye uyiri iki, aho harimo fagitire, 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 aho harimo fagitire.